Ijoro rimwe ry'ubutita, umugabo w'umukire yarimo yerekeza ku nzu ye. Hafi ye ahabona umusaza utitira wishwe n'imbeho, yicaye mu marembo y'uwo mugabo w'umujejetafaranga. Maze uwo mukire n'impungenge nyinshi aramwegera, aramubaza ati: "Se ntiwishwe n'imbeho kubera ko nta kintu ufite cyo kwifubika?" Maze uwo musaza amwenyuramo, aramusubiza ati: "Nta kintu na kimwe mfite cyandinda buno bukonje, ariko icyiza ni uko nabimenyereye, ntacyo bintwaye." Maze uwo mukire agira ikiniga cyinshi, aramubwira ati: "Negerereza hano gato njyemo imbere nkuzanire ibyo kwifubika." Maze umusaza ibyiringiro biragaruka, agira agahenge kuko bari bagiye kumuzanira ibyo kwifubika. Muzehe aramushimira, amubwira ati: "Urakoze." Ati: "Ndategereje, nyakubahwa." Umukire akigera mu nzu ye nziza, akubitana n'abamubwira ibijyanye na bizinesi z'akazi, ahita yibagirwa umusaza yasezeranyije guha ibyo kwifubika. Bukeye mu gitondo nibwo yibutse ko hari umusaza yasezeranyije guha ibyo kwifubika ijoro ryashize, maze yirukankira ku marembo ye aho yasize wa musaza ijoro ryashize. Ariko ikibabaje ni uko yari yakererewe, kuko muzehe yari yishwe n'ubukonje kare. Gusa iruhande rwe hari urupapuro umusaza yasize yanditse. Umva amagambo umusaza yasize yanditse. Umusaza yagize ati: "Mu gihe ntacyo nari mfite cyo kwifubika, nari nzi uburyo bwo kwihanganira ubukonje, ariko igihe wansezeranyije ko uzamfasha, narizeye. Gusa icyo cyizere cyatumye mba umunyantege nke, maze kwihanganira ubukonje birangora, kuko icyizere wansigiye cyantwaye ukwihangana kwanjye n'imbaraga zanjye." Biratwigisha iki? Ntuzigere wongera gusezeranya umuntu ikintu utabasha kurinda isezerano umuhaye. Ikintu ubona ko ari akantu gato gisobanuye byinshi ku bandi bantu.